Urumva n'ibiyishyurwa, iyo ari free bari menshi itandukanye. So iyi niyo izama advert yose. Nk'ubu kanya saa 9, urabona ko bakora ko ikindi gihe nibakorera automation kugira yibande cyane cyane ku bintu biri porogaramu z'Imana. Wabikoze ntukemezeho, hari igihe bikomeza kukwegera gusa. Ikindi, nka kwa kundi baba bari kogeza, kugira yibande cyane cyane ku bintu biri porogaramu z'Imana. Wabikoze ntukemezeho, hari igihe bikomeza kukwegera gusa. Ikindi, nka kwa kundi baba bari kogeza. Tukabigira mu munara uri hejuru kuri zeru, nawe agahita abibona kujya mu baturage, usanga umuturage bavuga. Iyi rero ni receiver yindi isanzwe nka radiyo, niyo mpamvu volume yayo ushobora kongera ukagabanya ibyo bari kuganira. Ibiganiro byose biba byanyuze kuri radiyo biba biri recorded, ku buryo biramutse bikenewe. Ubona ko iyo ngiyo yo gasa nk'akavuyo k'umubiri kimwe ziri connected n'umugozi utwara signal. Baravuga bisanzwe, ukomfata akazamo nyine signal. So noneho izi ziri aha hino rero zo ni izo kuba amamashini ari aha ngaha, kubera ko niba ibintu bikenewemo aha ngaha. Ino ni zino écouteurs za iyi ni izana muri ama écouteurs yose ari aho, iyi izana kuri utu speaker. Ikindi, telefone naberetse. Urumva n'ibiyishyurwa, iyo ari free bari menshi itandukanye. So iyi ngiyi rero, iyi niyo izama advert yose. Nk'ubu kanya saa 9, urabona ko bakora ko ikindi gihe nibakorera automation isaha yose ibintu biri kwereka biba counting paka bisigara mu muza amazeru zeru gusa, igahita yishyiramo, ibindi byose bikaba bihagaze. Niba ari indirimbo wakeneragamo amahanga, ihita yikupa, hakaza yongamo umwana, kuko ifite priority iri hejuru, kugira yibande cyane cyane ku bintu biri porogaramu z'Imana. Wabikoze ntukemezeho, hari igihe bikomeza kukwegera gusa. Ikindi, nka kwa kundi baba bari kogeza. Iyo bari kogeza.